Hello guys, mwiriwe mumeze mute? Nize ko meze neza, nanjye meze neza ndashimana. Murabizi ko mumbonye hano mbanje kubaha amakuru atari ivumbi, mba mbanje kubabwira ibintu bimeze neza. So ni Nadia nk'ibisanzwe kuri Nadia Lifestyle. Please ndagusaba wowe muntu mushasha uje hano ko wakora subscribe kandi kaze cyane. Ndabakunda cyane cyane cyane. Uyu munsi rero nje kugira ngo mbereke ukuri noneho mva mu mizi, nimbwa mu mizi, wumve mu mizi. Uyu munsi ibintu by'umuntu wanza nza mbabwira umuntu umunwa gusa nabereka byahagaze. Ubu noneho nu umuntu wandi ubu noneho nje kubabwira ikintu nakibereka kugira ngo yuko mutazambwira ngo ni umuntu wanzanye gusa, ariko ibintu nje kubereka ntabwo bishimishije. Ubundi nandwa nakari nkwiye kuba nshyushye gutya, gusa ikintu cyari gihari. Guys, niba nje kukwereka ibintu nkakubwira ikintu, ntabwo mba ndi mu gusebya aho hantu, no, mba ni kugira ngo nkwereke ubuzima nyakuri bw'abantu babamo kugira ngo nawe ejo utazabyisangamo cyangwa se nunahagiye uzamenye kugutwara. So uyu munsi rero nje kugira ngo nkwereke uburyo abantu babayeho Dubai, nkwereke uburyo abantu babayeho Dubai. Urumva nkwereke uburyo abantu babayeho Dubai nanakwereka ibintu byose. So reka dutangire turebe ukuntu ibintu biba byifashe, nanagusobanurira ukuntu ibintu byose biba bimeze hariya. Mbere yo gutangira rero ndagusaba ukore subscribe, please subscribe to my YouTube channel, share inshuti zawe guys please. So rero Dubai ni ahantu bya bindi nkubwira ati none naje kugira ngo nkubwire nanakwereka, nkubwire nanakwereka. So nawe wabyibonera, Dubai ni ahantu haba abantu benshi. Iyo uzi reba n'ukuntu bakorosi bambuka umuhanda, abantu uburyo babonamo, urumva abantu bambaye amabodaboda, abantu banyine urabona ko bafite n'abantu bashakisha, n'ahantu hari abantu buzuye. Byibuze nawe wabyibonera wabireba, nta parikingi iba ihari, amamodoka aruzuye ku muhanda, abantu baruzuye, ndavuga ngo no guhumeka, urumva n'ahantu ho guhumekera. Aho ni ahantu abantu benshi bagenda bashakisha. Guys, nagomba naje kuvuga ahantu abantu batemberera. Twese turabizi yuko Dubai ifite ahantu heza watemberera heza, ariko aka ni agace k'ubucuruzi, ni agace k'ubucuruzi, ni agace abantu bose bisanga baje gushakisha ibintu nk'ibyo ngibyo, urumva. Rero tuba tuzi ko umuntu yagiye Dubai ni amafaranga, uburyo tuzi turahari turuzuye ibiki n'ibiki. Guys, ntabwo ariko bimeze, ntabwo ariko bimeze, ntabwo ariko ibintu abantu ibyo wumva cyangwa ibyo bakubwira bakubeshya bariyo, ntabwo ariko ibintu bimeze, ntabwo ariko ibintu bimeze. Ibintu ukuntu bimeze, umuntu ashaka kubwira ngo abantu baricuza baricuza, ntubyumve, kumva ko umuntu arakubeshya kubera iki ubuzima bwanze. Ariko ntabwo bisobanuye ngo umuntu ababeshye ari ubuzima, sibyo? Turebe ino video. Kuriya ni ukabamujyanye nyine, aba ari kumutereta bagende. So ntabwo abakobwa bose ubona, urumva, ntabwo abakobwa bose ubona baba baraje aricyo wenda bagambiriye. Hari abaza bazi yuko baje gushaka amafaranga, hari abaza bazi ko baje gushaka amafaranga, azi ko agiye kugenda akore mu biro, agire gute, yakire abakerarugendo, abone amafaranga, ariko akisanga mu buzima nk'ubwo ngubwo. Kubera iki? Narakubwiye ati Dubai ni ahantu buri muntu wese, buri muntu wese, uko abantu bamwe baba bifuza kujyayo mu gihugu by'iwacu, niko n'abandi baba bifuza kujyayo. So guys, ntabwo ari ahantu rero urumvise urose uragiye, n'abandi uko baza ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye, nimuga ngo ntabwo biba byoroshye. Byumva nk'uko mbikubwiye, umwana w'umuhungu ugasanga arahagaze arareba abantu barya, urumva inzara nta kintu wayikoraho. Tekereza ko aba yaraje hariya, aba yaraje hano atazi, azi ko agiye kuzahagarara kuriya, uzi kubura icyo kurya noneho ahantu hatari iwanyu.
uzi kubura icyo kurya mama ahantu atari iwanyu uri nta uri bukugirire imwe buri wese ari abastragoringize mfite izanye n'undi mfite izanye arahagaze bodaboda arahagaze byamucanze urumva ari kwibaza ati se uyu munsi ndarya sindya bimeze bite ubuzima ntabwo bworoshye ubuzima ntabwo bworoshye mu bihugu byo hanze se hari abantu bitoroheye hari nabo bworoheye ariko abo bantu butoroheye hari igihe baba bataramenye urumva byose n'Imana ibikora yego n'Imana ibikora ariko natwe tujye tureba urumva niba ushaka kujya hari ibihugu ubona Dubai yaruzuye niko navuga Dubai yaruzuye hari ibindi bihugu ntabwo ari wonyine umuntu yakura ubuzima urumva ntabwo ari wonyine nzi neza na Dubai nayo igiye kubaninga amavizi ikavuga ati ntabwo abantu bazongera kuza nayo irananiwe irakira abantu barenga ibihumbi ku munsi urumva irakira abantu barenga ibihumbi abinjira kugira ngo bazasohoke ni ikibazo biba bimeze nawe urashaka kwiyongera mu mubare nawe urashaka kujyayo ntuzi ngo bimeze bite uzarangira gute bizagenda bite hari ibindi bihugu umuntu yashakira mu buzima hari ibihugu umuntu yashakira mu buzima ariko hari igihugu ubona cyuzuye kiri fulu naho ubuhumekero ntihahari niho rero usanga iyo mico yose iri guturuka usanga abantu babuze utuzi hari ikibazo abatekamutwe ari benshi ugasanga amafaranga ugushizeho niko kwisanga muri ubwo burayi niko kwisanga muri ubwo bujura niko kwisanga hehe umuntu wese aza afite inzozi avuga ati ngiye kubaho ubuzima bwiza ngiye kubona amafaranga ngiye kugira gute ariko ugasanga umuntu yisanze ari gukora ubukarani ibaze gukora ubukarani Dubai yego ni akazi nk'akandi ya ndabyumva akazi n'akazi nk'akandi ariko nzi neza ko atari cyo kintu yaje atekereza ko azakora ntabwo waje uzi neza ko uzakora ubukarani gusunika imizigo urumva waje utekereza ibindi none iyo uri gukora nzi neza ko warya utabyishimiye kubera iki waje uzi ngo ugiye kubona akazi uzabona akazi kuko usanga umuntu arakubwira ati nshakira akazi hanze ariko kose ntagakora n'ubukarani no kwiga uhagaze utegereje wenda ari umuntu ugiye kugura umuziga agiye kujyana iwabo umushyirireho ntabwo byoroshye ugasanga ubuzima buranga urumva ibaze gutega itike yawe y'indege ugatanga amafaranga yawe ukaza warangiza utuntu twose tugurishije ukisanga ku muhanda uri gusunika imizigo ukisanga ku muhanda uri gutega abagabo kugira ngo ubone ukubaho ukisanga ku muhanda byagucanze ureba abantu barya ari kuvuga uti ngiye wampaye nanjye basi ibyo kurya byonyine n'amafaranga utakiyatekereza uvuga ati surviving ndye basi ugasanga ni ikibazo ariko ibyo byose ni ugushaka ubuzima n'ubuzima nzi neza ko buri wese aba agiye hanze agiye gushaka ubuzima ariko ubuzima buri hariya hanze ntabwo bworoshye ubuzima buri hariya ntibworoshye ntabwo mba nje kuvuga abantu ngo nsebeje umuntu cyangwa iki niba ikintu gihari niba ubuzima butoroshye ntibworoshye niba ibintu bigoye niba akazi kagoye kukabona hariya niba wisanga hanze uryamye niba ubona ibintu byanze byagucanze urumva ntabwo byoroshye inshuti yanjye ugasanga uraje uzi ngo uje kubaho ubuzima bwiza uri umwana w'umukobwa ariko kubera ubuzima bwe ugasanga ushize isoni utwebe imyenda utangiye kwicuruza ku muhanda ibaze utekereza ko uyu mwana w'umukobwa yaje angana gutya ushobora kuba yaraje abyibushye aho kubera ubuzima buragukubita bukagukaranga urumva warangiza ubuzima bikanga urumva ubuzima ntabwo nawe ubirebye ukareba ukuntu ibintu bimeze ukareba hari imboni tubona hari imboni y'amafoto meza hari imboni tugaragarizwa bamwe muri bo baba bariyo tugaragarizwa y'abantu amafoto meza tugaragarizwa wasohotse tugaragarizwa ukumva ko ni mu yindi si ukumva ko ni mu ijuru ukumva ko ni ni ahantu heza ni ahantu hari ubuzima bwiza ni ahantu iyo niyo imaje tubona niyo abantu bose bakwereka ati
njemba Dubai, eh njenge, agahita akubita amafoto ari ku mazi. Ariko imaje y'uburyo ubuzima wabugoye ubuzima bameze utari imaje igaragara nziza ya buri gihe. Ni ituma abana bakobwa bahagarara ku mihanda. Ni ituma abana b'abahungu babura ibyo kurya. Ni ituma barara hanze. Iyo imaje duhora tubona y'ibintu byiza gusa. N'ibintu tugaragarizwa byiza gusa, amazu maremare, amazi, amafaranga, amadolari agaragazwa. N'ituma abana b'abakobwa baza uruhura akavuga ati njye ngize amahirwe nkagerayo gusa. Ibintu byaba birangiye. Ariko nshuti yanjye hagarara uhagere. Izuba rigucanire wambara umubodaboda wirirwe ku muhanda umeze gutya ukuri umugabo umuhisi n'umugenzi. So rero ibyiza. Ntabwo igihugu ari kibi, ntabwo abayobozi ari babi, ntabwo abagituye ari babi, yewe n'abagiye si babi. Ariko ubuzima buriyo bitewe n'abantu buzuyeyo na hehe babaye gutya na gutya, usanga ubuzima bwanze. So rero nshuti zanjye, ababayo, abifuza kubayo, kujyayo, mujye muvugisha ukuri. Umuntu avugisha ukuri ngo we, umuntu. Ariko nawe mwa mubyirebera, mwa mubyibonera n'amaso yanyu. Urumva rero ugasanga kwa kuri tutabwizwa, kwa kuri tuterekwa niko gutuma abantu bisanga mu buzima batatekerezaga. Urumva mu buzima batatekerezaga. Urumva. So rero guys, ikintu njye ntekereza, ikintu numva cyatuma n'ugiye yabizi atazatekereza ngo kubera iki ngo sinamenye gukina iki. Nshuti zacu zituye iyo ngiyo mubahariya, mwiza ukuri umugenzi wawe. Wimubwira ngo tuzagenda ngo niturangiza ngo umuntu arishakisha ngo urakubitwa ariko ukajya. Hari igihe ukubiswe kuko hariya Dubai amagereza yuzuyemo Abanyafurika, umva buri badafite amaviza. Polisi zirirwa zifata ubuzima bwanze. Urumva niba ahantu hatuye abantu 200,000 urumva n'akazi kukabona karabona, ufite ikofi hariya Dubai akazi karagurwa ntabwo ari ukugenda ngo ugatoragure ngo umva uragapeya. Wamara kugapeya udafite amafaranga ugiye yashiriwe. So rero ugasanga ni ibintu, ugasanga umuntu yavuye iwabo ariko ari kuza atoragura ibikarita ahantu ku muhanda abantu bagiye bagira ibikarito, utoragura ibikarito kugira ngo urebe yuko ubuzima ukabigurisha. Ubuzima ntabwo bworoshye. Wireba amafoto yandi twabonaga ku makaye y'imitamenwa y'iki n'iki ngo wumve ngo ibintu ngo biroroshye. Ntabwo byoroshye. Abantu hariya baragenda izuba ryamucaniyeho, urumva icyuya kirabira kirenga no kukubira no kiranatakara. Urumva ashakisha ubuzima ararya, ayabonye agomba kwishyura aho kuba, ararya arohereza iki mu rugo. Ugasanga wenda umuntu amaze igihe n'amafaranga yohereza, nawe ubuzima bwaranze, nawe ari kwishakisha, wimuhamagara ngo amafaranga banze umubaze umeze ute, umeze neza, urabona bimeze bien? Nubone ngo ifoto si iki, ifoto irabeshya nshuti yanjye, social media zirabeshya, ifoto irabeshya. Ukuri kugira ngo kujye hanze umuntu amenye ngo ubuzima ntabwo bumeze neza, simvuze ngo Dubai abantu bose bameze nabi, no, abantu bamwe bameze neza, ariko abenshi bajya kwishakisha badafite aho bajya nibo bameze nabi cyane. Urumva abantu bisanga mu buzima bugoye, noneho ugeze muri ariya mazu ubona aho ngaho nshuti yanjye abaryamyemo noneho batajya hanze, nta kazi aryama tu, nta kazi ufite, ntacyo gukora ufite, ntacyo kurya ufite. Ukavuga ati ndagumiriye ndarya umugati nywesha amazi. Inzu ziruzuye gutya noneho ugasanga n'abantu baryama ku maesikariye, ayo kwishyura yarayabuze. Aryama kuri esikariye, ayo kwishyura yarayabuze. Ugasanga rero ni ikibazo. Ariko ibyo byose ngiye ntekereza ko biterwa n'uki, ntabwo tubwirwa ukuntu ibintu bimeze. Ugasanga abantu bisanze mu buzima nk'ubwo ngubwo, n'ubivuze akavuga ngo afite umudomo. Umudomo uvugisha ukuri se tribe
Guys, ndagusaba ukore subscribe, kora like, share, umva amakuru atari ivumbi, azajya asanga hano kwa Nadia Lifestyle, kandi muri abanyamuryango wanjye murabizi, nta kintu ntababwira keretse icyo ntazi, ikintu cyabatakarishamo ntabwo nabikunda, abashu, hari abashu ni ibikunda kubivuga, jihad, ndamukunda cyane, burya nawe nyine ni umuntu wawe, ariko ndakubwiza ukuri guys, muvugisha ukuri, muha abanyarwanda ukuri, muha abaganda bake bose ukuri, kugira ngo tumenye nta hantu hari paradizo ntaho ukuri guhari nuko noneho ubu ngubwo bafunze visa ibintu ko umuntu azajya abona akaza abanza gusubira iwabo akagaruka ngo sinzi n'abari kubeho simbizi so guys rero mwitondere ibintu mwitondere amafoto mubona bashuka mwitondere ibintu byose ikindi kandi njye inama nakugira niba urubyiruko ushaka gushaka amafaranga ariko uvuga uti inzozi zanjye ari ukujya hanze shake no mu bindi bihugu ntabwo ari Dubai gusa ntabwo ari hehe hariya haruzuye reka habanze hano ahumeke ok guys ndabakunda cyane mwiyiteho love you thank you for watching kandi